Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza, umunsi wo kuwa mbere. Iyi ni commanding your day. Turi ku munsi wacu wa 25 ukwezi kwa mbere. Uyu twibutse ko turi mwaka wa kabiri wacu wa commanding your day. Rero Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi turashimira Imana duhaye umwanya nk'uyu mwiza ngo twongere twishimiremo Kristo ahabwa icyubahiro. Hanyuma uyu munsi turasoma muri mu gitabo cy'Abaheburayo. Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Rero turi gusengera uyu munsi, turi kuwa mbere ku munsi w'itariki 15 z'ukwezi kwa kane 2024. Kasoma izina rya Yesu. Haravuga ngo kera Imana yavuganiye na basokuruza bacu mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Kabiri akavuga ngo naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje isi. Amen. Haleluya. Aya niyo magambo turi gusengera muri kino gitondo cyo kuwa mbere dutangira icyumweru cyacu. Bibiliya yambwiye ngo kera Imana yavuganaga natwe cyangwa se n'abasokuruza bacu biciye mu kanwa k'abahanuzi, mu bihe byinshi ndetse ikindi no mu buryo bwinshi kandi butandukanye. Haleluya. Ariko uyu munsi Imana ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo ikunda, ari we Yesu Kristo, kandi uwo mwana wayo niwe yakoresheje kugira ngo abashe kuremya isi. Haleluya. Reka nkubwire muri kino gitondo ubyuka ujya muri shuguri zawe, reka umwana w'Imana Imana yaduhaye kugira ngo avugane natwe, yavuganye natwe biciye mu kanwa k'uwo mwana wayo. Haleluya. Ngaho nimuhaguruke dushima Imana, nimuhaguruke tubwire Imana ngo Mana warakoze kuduha umwana wawe ukunda, kugira ngo Data aganire n'imitima yacu, anezeze imitima yacu. Haleluya. Haleluya. Afungura ababoshye, afunguye abafashwe mpiri n'amateka ya Satani, afungurire mpiri. Haleluya. Abo bose Uwiteka yabahaye umugisha biciye mu mwana wayo, kandi umwana wayikunda. Reka nkubwire, nubyuka muri kino gitondo bwira Yesu ngo mwana w'Imana, Yesu mwana w'Imana, b'inshuti yanjye, Yesu mwana w'Imana, ntusige muri kino gitondo, ntusige buri munota, ntusige buri segonda, ntusige buri saha, ndi kumwe nawe. Haleluya. Rababashana bababa erabokona bazekona. My God, ngaho senga Imana yibwire ngo my God niwemere ko rabiyana bashekene boza. Uwiteka we habwa icyubahiro. Uwiteka we ninde Mana ihwanye nawe? Uwiteka we ninde Mana twagereranya nawe? Nushyirwe hejuru, nupfukamirwe, nuhabwa icyubahiro, urabikwiye gushimwa. Rababababashana rababazakarababozanda rekene boda baba. My God, nuhabwa icyubahiro, nushyirwe hejuru, nufungurirwe Data gitare gikomeye. Data imitima yacu urabikwiriye kuyitegeka, urayikwiye kuyibamo. Kristo tuguhaye kaze mu buzima bwacu. Iki cyumweru dutangira, reka imbaraga zawe zibane natwe, reka akiza kawe kabane natwe, reka kugira neza kwawe, reka imbaraga zawe zibane natwe uhereye none ukaziteka ryose. Ni mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye. Amen. Uwiteka Imana kugira neza, umunsi wawe urarinzwe. Kristo ari kumwe nawe muri kino gitondo, ujya muri shuguri zawe, ujya mu kazi kawe, Imana irakurinze kandi gufungura imiryango mu izina rya Yesu. Amen.